Tandukana no guhora uribwa amafaranga muri betting. Twabaza ni website nziza yitwa oyebet.com aho tubahereza prediction enye buri munsi ziba zifite kugeza ku kigero cya 90% cyo kuba zatsinda. Kugira ngo ubone izi prediction rero uzibonute. Ibiciro ni bya bindi ntago byahindutse, ni urafata bonoma yawe y'icyumweru kimwe ku mafaranga 3000 ndetse ni ukwezi ku mafaranga 15,000 ubundi nawe winjije mu muryango mugari wabatsindira amamiliyoni bayakuye muri betting ariko babikesha oyebet.com. Amahirwe masa rero ni muze kuri oyebet.com. Ku bindi bisobanuro ratwandikiye kuri numero muri mabara kuri za screen zanyu cyangwa uje muri description iyi nkuru uraza kwasanga link ya oyebet.com ubundi winjire. Nazisengure ako musatsi wa yawe karaze ako afite amafaranga akase neza afite amafaranga ira foto acicikanye yambaye jezi yagore ari kumwe n'umwana w'umukobwa mwiza w'inzo of time mwayibonye muti abana ho kubona imyenda mishasha yagore irababonye umutoto homo se byi imyenda ni ryamye kuri uriya mwana w'inzo yitwa nde batagomba rwose rega kugira You call it a boss. Yeah, a boss. So now, Basaka, which you got a boss, baby. Kigali Boss Baby Babes ni benshi mfite operation yitwa Kigali Boss Babes ariko entreprenteuse Queen Duce kubera ko abantu barabakobwa barabazi nka Kigali Boss Babes ariko ntibazi buri Yerema uriya ko ni muntu kiba ni muntu kiba uje busase nabwo dutinda kuri hariya turamuzi yakoze operation ya miliyoni 300 ivuga uburyo yubatse inzu yayubakiwe no mugabo muri Nigeria wamuteye inda umwana w'umuhungu icyo gihe naramagawe kuri ribu batinyisha impapuro nyinshi ko mvuga ibyo nazi ariko nawe utwika inzu ngahisha umwotsi ubu ngubu umwana yitwa Oga ari kwinjira mu mezi 8 ari yawe nabo tumutinda muri Kigali Boss Babes noneho turi kuri Queen Duce ubwo niho biherutse Queen Duce aba twari dusanzwe tuzi abaplay Queen batunzwe n'abagabo kwifotoreza ahantu heza gusa amajetive ariko mu buzima bwabo bwa buri munsi barakubiswe tamubaza minerivare y'umwana tabaza ngo sister we bimeze bite mu muryango bimeze bite so muri Kigali Boss Babes noneho harimo uwitwa Queen Duce uyu nguyu Queen Duce ni umwenjeniyeri ni ubwa mbere mu mateka nari mbonye muri showbiz nyarwanda umukobwa w'umusilayi Queen wize civil engineering oya oya gena uyu nguyu yubatse ku ruganda rwitwa HK Power Plant ruherereye igisagara ndarubona irwa rumwe rwa ruganda rukora nyiramugengeri n'urwa mbere mu karere muri East Africa rukaba n'urwa kabiri muri Africa ni ore engineer uba engineer barukoze uwitwa Queen Duce oni fata kumamu aho biheruka none nababwiye ko abapfumu ba Rayon Sports bayibujije ko Kigali Babes igomba kuza kureba match ya APR na Rayon Sports muri gahunda urabizi yo mu mafeye bari kuvuga bavuga ko umufeye ragira so muri condition rero hari arimo ko Kigali Boss Babes itagomba kuza kureba iriya match ya APR ko ntabwo mwigeze mubona kandi murabyibuka bari bahatwitse kuri Rayon Day mbivuga abantu cyane ko fata ku mavuta ni gute utinyuka guhuza Kigali Boss Babes na Rayon Sports kuri iyo level kubera ko yari kuri Rayon Day abafana bose barahaca bakifotoza ntago ari ibintu Kigali Babes wayikonekitinze cyane na Rayon Sports urakabya ariko ninjoro muri Gala Night y'ubuyobozi bukuru bwa Rayon Sports n'abapampe bakuru ngira ngo mwayibonye ko Kigali Babes ariyo yariteguye ubwo rero umuntu wibaza ngo ufata gute Kigali Babes ukayikonekitinga na Rayon kiriya ni igisubizo Jiwiri rubuna na numara amasemuzo umuntu uvuga ibintu yaba kubise fact uhita wicecece ariko nishimira ko fata ibi bintu wenda byagiye ku rundi rwego muri no myaka none se fata muri corona ariko gikora kuri contact none se yaga dusesengura detail nyinshi abazifite ariga umusesenguzi yagiye kwaza fundi abasesenguzi bahuye biraryo wowe nk'umusesenguzi muri bara bakobwa bagira boss babes umukire kubarenza ni ndumva ati uyu urumva ni ofiti no akakanya y'u Rwanda bitoye operasiyo zose urumva operasiyo ya mbere yari ya pamba wari we ariya twaramusobanuye uwo ari we
sibyo tanga niwe mukobwa watanze abandi bakobwa kubaka inzu ya miliyoni 300 icyo gihe muri zo ngaru ya nteje muri libo twaje no gukora iperezida ndetse bazana na documents z'abubatse amazu dusanga nzuye yababajwe nuko nayipfobeje kubera ko undi hagaza gaciro ka miliyoni 500 kandi koko icyo wagize imbabazi wakabi rero ni Queen Dusi numwe twabigarutseho uwa gatatu ahubwo ndi hanze nitegura gushyira hanze yitwa Sylvie Gashema Sylvie Gashema Sylvie noneho uyu nguyu we ni umucuruzi w'icyo bita base très riche amabase abamo ibice base ni ya myenda y'abagore ishobora kuyikangamo igitenge ariko ntabwo ari igitenge bro ziko base rero très riche amafaranga make ishobora kuyigura imwe iba iri hejuru ya 600 uyu nguyu rero Gashema Sylvie niwe wambika hafi abaministre bose bo mu Rwanda abagwiza atunga icyo ni ikirundi ubwo naba hanyuma akaba afite n'uruganda i Dakar kuko aho hantu ubundi niho zerishe n'iwabo wasi utibagirwa ko harimo ba Kristera uyu nguyu ni umwe mu bakinnyikazi babigize umwuga ku birebana na video vixen kujya mu mashusho hanyuma ukiyongeraho n'umukobwa mushyashya umaze kujyamo kubera ko hari uwitwa Simbi kwibagisha icyo cyo kwanza bagihuriyeho muri Kigali Best Bet ntabwo waba umunyamuryango utaraciye ku rwembe warakoze inyuma warakoze amazuru umunwa mu nda bitewe n'icyo ushaka Kigali Best Bet yazanye umunyamuryango mushyashya mwaramubonye kuri Rayon yitwa Alice la boss ariko yaje asimbura uwitwa Isimbi kubera ko Isimbi we yirukanwe azira kuba adafite ubushobozi bwo kumenteninga lifestyle ya Kigali Boss Babes kuko muri Kigali Boss Babes bagira gahunda yo gusohokana rimwe mu kwezi fagitire ikaba iyawe so ugomba kuba ufite ubushobozi bwo guspendinga miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda afite amafaranga ariko kugira amafaranga bitandukanye no kuyarekura ufite amafaranga ariko mu mufuka ikindi kugira ubunyamuryango wabo ugomba kuba ufite konti ya dolari umuntu utabazi ibindi mu mabara undi muntu ariko uri gukora amabara muri minsi nawe narasaho gato mbere ko tujya mu byagorira ni Bruce Melody Bruce Melody afite indirimbo yitwa Azana ndayibona Azana muri Islam ni umuhamagaro Azana ni umuhamagaro wibutsa abayisilamu bavandimwe kwegera Imana yabo imwe rukumbi Allah abarundi baravuga ngo ni Imana rudende urumva ko Azana ni ijambo ritagatifu muri Islam Bruce Melody dusanzwe tumuzi nk'umuntu wataye umuco uta ibintu by'uburere ndangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda byabiteye umugongo yarabikandagiye yarabihonyoye twarabyemeye kuririmba ibishegu twarabyemeye bahagaritse indirimbo yototera n'imyemerere yabamo arihuje n'ibishegu aharirimba avuga ngo iyo mana abana abana bahamva abana bafata nk'umusaza kuko mbahana nk'anabahoze urumva arabariza yaragiza kubariza akanabahoze ikindi ndabatoresha Zana muri sitayiro za danje gutora Zana tusanzwe tuzi ko umuntu utora Zana aba ari ahantu hirengeye akora ijwi rinini cyane imbaga nyamwinshi yakumva iyo arimo ahana abana rero abo bana batoresha za urumva nyine ari abana bagasakuza nk'abari gutora akavuga ngo akunda viye inyuma yarageza akavuga ngo ihana abana nakoresha agatoki akongera akinyuma yaciwe i Burundi muri Azana akavuga ngo nkunda viye y'inyuma kuko inyuma hameze ibyo bintu iyo tuba turi muri munsi ya kera muri geri kuruwazari z'abasilamu n'abakristu Bruce Melody bari kumushyiraho bakamuca umutwe muri kezi ya bice dore ndabatunze dore ndabafite ntunze agati iyo mana abana simbonesha agati nanone hari ibihugu by'abasilamu kano kanya wamushyiramo bakamuterekana kandi bakamutera amabuye urumva rero noneho kuri Azana ho abayishakiye umugati bajya mu mureka
I'm going to go to the house. Nari byaramfashe hari ukuntu umugore inkweto zimurya akasanguzikuyemo akagufataho ati rero nari kubwira umugore ngo ndekura ngo ni photos atari kweze excellence akunda abakozi ati tuzahura tusha nta kwezi kwashize aba barahuye kabisa baranaganiraho gatoya kabisa harashya ariko abantu benshi babifashe nk'igitangaza ariko kuri njyewe ira foto ni y'abafana kubera ko niba ugibuka his excellence abanzi bose duhere kuri Davido muri Giant of Africa bamuhaye invitation muri primatire muri rugwiro kwa his excellence kifotozanya na his excellence kukirangantego cy'igihugu ni darapo urumva noneho Bruce Melody we impamvu nyiti y'abafana yafashe ku kuboko na Masai Ujiri aramujyana yagiye kuririra Masai ati rwose Masai inshuti nzizi gusiga indi izetelefoni ni inshuti yawe iriya foto ndayibabaye mutanjyana hariya hantu biraba ikibazo gikomeye Masai Ujiri yamufashe ukuboko aramujyana ariko ikintu kibabaje Bruce Melody afite bonsa witwa mubi cyane niwe mu basenga amafaranga menshi ku bakora imitekano yo kurinda abahanzi ahembwa $1,000 ku kwezi yarari gukubita ibitugu Masai Ujiri nyiri Giant of Africa urebye video ubona uwo mu bonsa we sinzi mpamvu bonsa bagira zira ere mu kugera kwa excellence uzareba iriya foto imbere ku meza ateretse telecommande ebyiri muri background harimo match ya Liverpool yarimo yirebera match agiye kubona abona inshuti ye Masai Ujiri tugaruke muri sport ariko ntacyo bitwaye nabyo ni byiza tugaruke muri sport minota yatugendanye